Reka nongere mbasuhuze bakunzi baruhuka Empire News nibasuje kandi mbahaye ikaze mwe muri bice byo bitandukanye mwe muri majyepfo majyaruguru ibirasirazuba twatuje makuru rero iyo mugoroba muri report ya risasi n'amageruhi turebera hamwe uko byiriwe mu bice byo bitandukanye by'urugamba ndavuga hano muri Republika Demokarasi ya Kongo cyane cyane hanga rero mu mujyi wa Uvira rwagati ndetse no ku nkengero aho urugamba rwakomeje kugenda aruhinanira tuyirengagije ibyidoha murabiragaragara ko ibintu by'idoha cyangwa se bya Katari byateshejwe agaciro ahubwo urugamba rwamaze kuba rwakomera rwo gufata umujyi wa Uvira cyangwa se umutwe nyeshyamba bakawirukana mu mujyi wa Uvira byose hamwe nibyo tugiye kugenda turebera hamwe turebe ngo urugamba uyu munsi rwiriwe gute mu bice byose byo bitandukanye kugeza aya masaha umutwe nyeshyamba wa M23 wakubiswe wirukanwe mu bice cyangwa se mu byukuri niwo wamaze kwivugana bamwe muri benshi muri bo byose rero tugiye kugenda tubirebera hamwe muri aya masaha mu bice bigiye bitandukanye harimo bice byafashwe Kaziba yamaze kuba Tombe ndetse na Runingu ikaba Tombe muri rusange tugiye kuba tubivuga mu byukuri turebere hamwe uko bihagaze harandi makuru rero dukuriye mu kanya gato cyane y'ibiri mu gihugu cy'u Burundi nyuma yuko umutwe nyeshyamba ufashe Runingu ndetse na Kaziba ukaba usigaje ibirometero bike cyane bigiye kuri 25 kwinjira mu mujyi wa Uvira nibyo umutwe nyeshyamba usigaje ubwo yani magambo nimba Runingu yavuyemo ugahita werekeza za Kiriba hariya ndetse na Sange urumva ko harimo ibirometero bike cyane winjira umujyi wa Uvira tugiye rero kugenda tubirebera hamwe turebe hanyuma iyo bikimara kumenyekana rero amakuru mfite nuko Burundi cyangwa se president wa Burundi n'umuyobozi cyangwa se delegation yayo muri rusange bahise bagira icyo batangaza mu bwoba bwinshi kuko bigaragara rero mbahaye ikaze muri aya makuru icyo musabwa nta kindi no gukora subscribe cyangwa abone kugira ngo murusheho kugenda mubana natwe umunsi ku munsi gatanu kuri kagenzi kako rero mbahaye ikaze mu buryo mwe cyangwa ubundi mbahaye ikaze muri aya makuru ndaza kuba ndi kumwe na Baraka umusesenguzi wacu mu by'urugamba nawe atubwire rero uko byiriwe kuri tere y'imirwano mbahaye ikaze tujye kurebera hamwe ese mu gihe Uvira iri buze kubifashwe Burundi cyangwa se Bujumbura burabyitwaramo gute muri rusange hanyuma naho ushaka kuza gutinda reka aya makuru nyatangirane na Baraka biraza kuba byiza kurushaho tuyatangiranye no kugira ngo turusheho kugenda turebera hamwe muri rusange uko ibintu bihagaze kuko ngira ngo yamaze no kumbonera uwarwanye urugamba akarwana muri Kongo allo Baraka allo wongeye kwirirwa yes nongeye kwirirwa ndashima Imana wewe wiriwe kuri tele iyo ngiyo ugenda ureba amakuru menshi atandukanye nagira ngo dutangirane amakuru dusesengurira abakunzi bacu amakuru y'iri uyu munsi ndetse n'ibivugwa yes niyo gahunda nicyo twiyemeje muri rusange hanyuma nibyo nandi kubabwira uteguza uwo musirikare cyangwa se uwo mudebombe harya ngo yarwanye he na hehe nukuvuga ngo yarwanye muri UPDF muri Uganda mu gisirikare cya Uganda ndetse aza no kubohora u Rwanda hanyuma ibyo birangiye bahita bajya muri Kongo yarwanye no muri CNDP yarwanye no ku rwa CNDP yarwanye mu gihe cya CNDP uyu munsi ni umudimobe wagira ngo ni umucancuro aya ikintu cyabayeho urumva oya yakuriye muri Kongo noneho ari umusore muto yabumva ko ngo mu Rwanda hari umugabo witwaga Habyarimana gushaka kuzamara abatutsi bose niko guhita yiyunga nyine no wa mutwe w'inkotanyi wari uri Uganda ngombwa ko bafasha Museveni nk'uko amateka agiye akurikirana barangije gufasha Museveni bamanuka no mu Rwanda bakuraho wa wundi watumye ahaguruka aturuka iwabo muri Kongo ahaguruka bamaze kumukura bavuga ati ntibirangiye bigiye n'iwacu naho kureba ko amahoro yaboneka ubwo muri Kongo ibyo birangira rero abaye umusaza niyo muri rusange mu kanya narindi kugerageza kumuhamagara numva ko nyine telefone ye itariho ariko uko byagenda kose turaza kumuvugisha umunsi iri imbere tujya kuba tubana mu makuru uburyo butandukanye asante sana hanyuma nyemerera twanzike mu by'ukuri makuru yacu iriwe kuri tele ingengo mbere yuko ninjira mu bice byagiye bibatombe mu rugamba turebere hamwe mu by'ukuri amakuru yangezeho hari mu gihugu cy'u Burundi ubwoba bwabaye bwinshi kubera ko hari amakuru namenye yuko nyuma yuko bino bice byifashwe hari abasirikare ba FDNB bahungiye mu gihugu cy'u Burundi bamwe bageza Cibitoke
abandi bageza Rumonge nimba bita mu Rumonge, ahandi bageza hari Kibitoke Rumonge, abandi bahungira Ngozi. Ayo ngiyo Ngozi burasesema akagendora, abadukurikiye baza kutubwira niba atari kure, ariko abandi bahungira ngaha mu Rugombo, ari isoko riri mu Rugombo hano hafi na za Bugarama, uvuye Bugarama ukinjira kureka umupaka hafi na Rusizi, uhita ujya mu Rugombo, yego ndahazi cyane hariya byo ndabizi cyane. So rero bacitse baravuga ko aho nyine ya systeme tugira ngaho gupfa none nagira gute ntapeje, rero ngo bahunze barirukanka. Ariko kwiruka tugiye kugaruka ku bice byabaye mu rugamba bituma bagira ubwoba, kuba Bwana Baraka ntago buriya umuntu yagira ubwoba ari umusirikare uri ku rugamba atabonye ibyahabereye. Yego reka aba yabonye ibyabaye ku rugamba, iyo za Rurambo, iyo za kugira ngo umutwe w'ishyamba wigarurire agace haba haguye benshi cyane rwose. Buriya aba bana bavuga ko turaba leta abo n'inye cyamba reka dukore cyane n'ubundi bikanga by'ubu. Haba haguye benshi kubera ko FDNB zari zashyize igikuta mu hariya za Sange, Kazi, Runingu, Gatogota ndetse n'ibindi bice biri imbere batarafata za Kiriba. Ibi bikuta bari bashyizemo byari ibirindiro bikomeye cyane ku buryo bari bamoneyeho n'abacancuro babahaye amakarita y'aho M23 ihagaze. Rero ibi birindiro kubibakuramo bagafata ibi bice haguye benshi, kandi aba basirikare cyangwa se zino nyashyamba iyo zirwana amakuru ambwira ko abari kurwana muri biriya bice ari abakomando, aba special force babo. Yego. Ariko kandi abandi bakakubwira ko ngo n'ubundi ngo abizi nyeshyamba ngo n'ubundi bose ari abakomando. Yego. Ariko noneho ngo hari ababa bari special kabisa. Yego. Ngo hari ababa bari special rwose. Yes, ni ukuvuga ngo muri rusange bose abari abakomando bose ari abasirikare, ariko buriya navuga ko hejuru y'umugabo hari undi. M23 nta kindi kintu kindi cyangwa se kibanga ridasanzwe. Icyambere nuko ibizi ikirwanira ifite umugambi udasubira inyuma, nicyo kintu kinini navuga ko irusha bari abagabo, kubera ko niba ari ibikoresho babimanura buri munsi. M23 ikabitwara, niba ari abasoda benshi barazana ibihumbi n'ibihumbi, M23 ikabacakira abandi ikabashyira hasi. Kuko ikintu bigaragara ko ibarusha ni umugambi, ifite impamvu yo kurwana. Mu gihe bari abo bajya kuri tere basa n'abari kubihatirwa, abenshi muri bo basa n'abari kubihatirwa. Amakuru angeraho ambwira ko cyane cyane abantu b'i Burundi rwose benshi muri bo n'abari kuri tere ngo nibumva neza impamvu yo kujya kurwana muri Kongo. Bwana Nelson, ibi rero biroroshye ko wabatsinda kubera ko umugambi wo kuvuga ngo nta mugambi, nta ntumbero, nta ntego nini baba bafite uretse kumva nyine ngo baradutumye bakagenda nyine wumva ubusirikare bari intumwa, nta kundi biba byagenda, ariko nta mutima wo gukunda icyo bakuri gukora. Niho bitandukanye rero. Yego. Noneho ngira ngo twinjire kuri iyi ngingo mbere ko twinjira muri update, kuko urumva ko ndabaje mbabwira ukuntu urugamba rwagenze mu mugoroba, hari andi makuru umenye. Ariko kandi mu Burundi nyuma y'uko abasirikare babo bahunze bagacika urugamba bakaba bari no kubahiga, nabo bakaba bashyizeho itegeko rivuga ngo umurundi cyangwa se umusirikare wese ucika urugamba araza kuraswa cyangwa afungwe. Ariko bo ni ibintu banazwi ko gucika urugamba bo barabafunga, babashyira mu dusho dukomeye cyane. So rero ndagira ngo turebere hamwe, ese nimba bimeze bityo nk'umusesenguzi, nimba bimeze bityo bakaba batangiye gucika urugamba, ubona rutarashyuha ngo binjire mu mujyi wa Uvira, mu gihe Uvira yabifashwe Bujumbura cyangwa se Uburundi, byitwaramo gute? Uburundi ushobora kubyitwara mu buryo bubiri. Ni ukuvuga ngo Uburundi ushobora guhita buvuga ati ubwo bano bagabo bafashe Uvira biroroshye cyane ko bacakira Bujumbura yacu, uburyo bwiza bwo kurinda Bujumbura reka twegezeyo ingabo usigemo intera aho gatoya kugira ngo utazashondana bikarangira baje bagafata Bujumbura yacu. Ubwo ni uburyo bumwe bushobora no kubaha amahoro ku buryo burambuye. Ikindi bashobora kuvuga ati ubwo bafashe Uvira ahari barashaka kuzadutera, bakadutera bagaca Uvira bagafata Bujumbura, reka tugume turwana nabo
ari imirwano izaguma iyo ngiyo itazagera kuri Bujumbura. Ubwo nabwo ni ubundi buryo, ariko ubwo buryo mu bwiye bwa kabiri ubwo ntiburamye. Kubera ko M23 ibonye bakomeje kwijujubya n'ubundi byanze bikunze yajya gukemurira ikibazo aho kiri kuva. Ikibuga cy'indege cya Bujumbura cyaba kiri mu kaga gakomeye cyane kuko ni intwaro zaba ziri kururukira. Urumva M23 yataye yambuka byihuse ikajya gufata by'umwihariko ikibuga cy'indege cya Bujumbura kugira ngo ihagarike umusada baba bari kubona, kuko urumva bakomeje kurwana nayo bahari mu misozi y'u Burundi barwana batera Uvira, baba bari kubona umusada uturutse ku kibuga cy'indege cya Bujumbura kuko niho imisada yaje imanukira yabivi Kinshasa cyangwa mu bindi byerekezo bitandukanye. Igihe bakomeza gutesha umutwe M23 nubwo ari abanyekongo barwanira uburenganzira bwabo, ariko nanone bagomba kujya gukemurira ikibazo aho kiri kuva. Byange bikunde umuti M23 yakirivugutira yahita ijya Bujumbura ikaba yafata kiriya kibuga cy'indege, ariko baramutse bigira inama bakavuga ati ubwo turayamanitse turatsinzwe nyine ubwo biranze, kugira ngo dushake amahoro reka dusigemo distance wenda ibirometero 2 ingabo zacu zitarebana mu maso niza M23. Bashyiramo distance gute se kandi mu gihe baba batsinzwe urugamba M23 igafata umujyi wa Uvira, ubona ko n'urugamba ruri kubera za Rurambo, kandi indi nzira ibisigaye ariyo mu mazi ya Tanganyika ikaba bitakunda, indi ikaba isigaye ari yerekeza Bujumbura, hagomba kuzamukamo Wazalendo, FARDC, FDNP ndetse n'abacancuro bagahungira Bujumbura. Yego, ariko none inzira yo mu mazi ahanini hariya ntiba inizewe cyane kubera ko M23 twaje kubona ko nayo isigaye igira amato ishobora kuba yakoresha igakurikira umwanzi. Ndetse murabyibuka ko Igoma ubwo harimo imvururu nyinshi bwarakeye tugiye kumva baravuze ngo nta bwato bwemerewe guca mu Kivu, ubwo babonamo ntibyemewe nyine urumva ni hafi. Nukuvuga ngo na kiriya kiyaga bashobora guhita bavuga ati cya Tanganyika nta bwato bwemerewe kunyuramo igihe baba bafashe ibice bikegereye cyangwa se ibyambu bito bikegereye. Igihe babonamo igisa n'ubwato burimo bugenda buza cyangwa bugenda Bujumbura bakaba babukurikira. Ahangaha rero hahita hasigara ikibazo, ahantu hashobora kuzafatirwa abagabo benshi ngewe nkurikije ukuntu mbibona. Igihe inzira yo mu mazi yaba ifunzwe, intare za Sarambwe zaturutse muri Kamanyola zigafunga inzira nanone ibahuza n'u Burundi, bahita bafatwa ari benshi cyane birengeje uko abantu babitekereza. Amahirwe bagira ni uko M23 yatera igatera uturutse uruhande rumwe ikabiretse gushyira imbaraga mu gice cya Kamanyola we igaturuka mu majyepfo ya Uvira. Ahangaha baba bagifite amahirwe yo kwiyokera Bujumbura ari benshi cyane. Ariko igihe bagira ibyago M23 ikamanukira Kamanyola ikomeza ifunga umuhanda ubahuza na Bujumbura, ahangaha rwose nani bahita muretse kuyamanika cyangwa se bakarwana by'ubwiyahozi, nta kundi byabagendekera twahita tubona abagabo benshi bafashwe. Oya, uko byasa kose M23 yafashe Uvira, ntabwo yafata Uvira za Gatogota, Kaziba na Runingo n'ibindi bice bikirimo atuye. Urabona bahereye imbere bikirimo ingabo za leta ya Kinshasa, urabona bahereye inyuma yayo yego, za Kamanyola, za Kaziba, za Gatogota, za Runingo, Rusange niho bari kugera. Urumva niba bamaze gufata ibi bice bibiri, nta inyuma mu yandi magambo nta duyi ibihari. Gufata Uvira niramuka ifashwe ni ikimenyetso cy'uko zino ngabo zashatse. Hari ikintu ndi gutekereza, biragaragara ko Burundi bugiye kurwana intambara yabwo ya nyuma na leta ya Kinshasa. Uvira nifatwa, hari ibintu twatekerezaga cyangwa se n'ubu dutekereza byuko izi ngabo zishobora guhita zizongera kurasa ku mutwe w'inyeshyamba, zigahagarara Bujumbura zikarasa M23, kuko n'ubundi ndayishimiye we yavuze ko ari RDF ishaka gufata ngo Bujumbura inyuze muri Kongo araza Uvira. Ngira ngo M23 yubaha amategeko mpuzamahanga cyane, kuba bavuga ngo barinjira Bujumbura nta rugamba ntago bibaho. Hanyuma umuntu ntiyaba gufatanya umujyi wa Uvira uvuga ngo uramurasa uyi Bujumbura, ntiwibaze ko na Bujumbura yigukuramo. Ntekereza ko Neva yatangiye gutekereza bizima by'uko mu gihe Bujumbura Uvira yabifashwe
wazarendo za na FARDC bahungira Bujumbura bakaba bahabwa itegeko ryo kutarasa M23 yego iri Uvira. Ngiye ngo nicyo cyo ne bashobora kuba bakora cyo kugira ngo byibuze Bujumbura ibe yabona amahoro. Kuko ni baramuka bayirashe ntabwo umuntu yabara gukuye muri Nord Kivu. Yego. Agukure muri Nord Kivu Masisi Sake Ngungu. Agukure umujyi wa Goma, akumanure Minova, akumanure za Karehe. Ahantu hanini cyane uva nk'ibyo bice nkubwiye uva wenda nk'Igoma cyangwa se uva hano za Minova umanuka epfo Bukavu hari kilometero birenga 100. Ni urumva ukuntu wareshya. Ni kure cyane n'ahantu hanini cyane. Ntabwo umuntu yabagukuye muri ibyo bice ntibutse ko ntabwo bakuyemo FDNB gusa. Oya? Bakuyemo ingabo zose coalition muri rusange. Coalition yose yavuyemo barazimanura. Suko bitarwanya. Ku rugamba ngira ngo abantu badukurikiye baranzi imyaka mutumaranye muri urugamba. Yego. Barabizi. Ibi bibabwira ni ibintu nzi. Hanyuma nango mudukurikiye ntabwo umuntu yabagukuye muri ibyo bice ndi kuvuga n'ibindi ntavuze nazangungu nazarubaye. Kugeze agufatana umujyi wa Uvira yaragufatanye Bukavu akagufatana ugahungira Kamanyora akagusangayo akakukura Kamanyora ugahungira Kaziba akagukura Kaziba ukajya hejuru muri za Gatogota akagukura Gatogota ugakata ugashaka guhungira za Rurambo akagukurayo akagusanga Sange akagukurayo akagusanga Runinga akagukurayo akagusanga Kiriba akagukurayo akagusanga muri Mbara gace ka wese ariko konyene kaba gasigaye Uvira kinjirwa akagukurayo mugasimbuka mukaguruka za Fizi ubwo twavugize Iminembwe urumva wenda ntago bahafatira icyarimwe ariko ntacyo na za Barakaye urumva yagukura ujye Uvira ukibwira kuri Murasuri Bujumbura ukamukura mu ibyo bice ukamusubiza inyuma. Ngira ngo anga bagomba gutekereza cyane kurusha uko izi ngabo bafite za kataka M23 mu gihe igeze Uvira. Bwana Nelson ayo se amakabya nkura ahubwo ibiramutse batekereje gutyo kwa barimo kwikirigita ugaseka kubera ko buriya iyo umuntu mumaze igihe mu Rwanda umaze kubona icyo kurusha ahubwo ngiye mbona bashatse baca bugufi cyangwa se bacisha make hanyuma bakareka iby'inamara kuko ukurikije uko urugamba rwagiye rukurikirana muri rusange bakagenda bagerageza byanga hari ingero nyinshi nereye kuri izo wari urimo uvuga bigaragaza ko batazashobora M23 nubwo umuntu yenda bivuga bakavuga ngo namakabya nkora ariko mu kuri guhari nibiri kubera kuri tere y'imirwano birabigaragaza rega bari abantu nuko nagiye mbivuga ntushobora kurwanisha umusirikare utabishaka ngo bikunde none se ashobora kugenda kubera itegeko no gutinya komanda we ko amubwira ati komeza imbere ariko nubundi umutima nawe afite yagira akamanika amaboko se babigenza so rero ngira ngo n'abakunzi bacu barahari dukomeze dukomeye n'ingasire yego uyu munsi uhabaye urugamba rukomeye urabona ko iby'agahenge bagashyize ku ruhande ndetse n'ibyidoha ntibihari ngira ngo ahari Bwana Baraka leta ya Kinshasa izemera neza yego ariko habaye ibintu bibiri nubwo umujyi wa Uvira ntabwo izemera nubwo umujyi wa Uvira wavamo ntabwo izemera ikintu kizatuma bemera bakavuga ngo turasinye noneho turemeye bakihamagarira batarinze ko ibihugu bibahamagara ahubwo bakavuga ati duhurire dusinye duhurire noneho mutubwire tuzi Goma tuze Uvira niho mwimuriye ibiro tuze Bukavu niho mwimuriye ibiro basi dusinye noneho Kisekedi hoye we ntago yabagihari kuko ngira ngo akomeje guhagarara ku ijambo ariko buriya rero afashe abayobozi akabohereza ikatari Doha ngo bajye kwicara baganire biragaragara ko yemeye icyaha cyuko agomba kwicarana n'umutwe w'iterabwoba nk'uko yabivuze cyane rwose aravuze ati nge sinzigira nganya n'umutwe w'iterabwoba tibona aba ntakiri umuyobozi niba yamaze kubyemera rero ashobora kuba atakiriho nk'uko yabivuze ikintu ubona cyatuma byemerwa cyangwa se noneho bavuga ngo turemeye umugabo bita Antoine Félix Tshisekedi Eida ashobora kuba yarashwe
yatewe kudeta atakiri perezida, hakaza undi mu perezida wemera amasezerano. Ariko burya rero nabara ba generali cyangwa se abantu muri hasi nibakomeza kubona igihugu kiri kujya mu kaga kurushaho, uzi ko bashobora kumurika nk'uko ahora n'ubwoba bagafunga bamwe na bamwe harimo n'abarengana. Buriya bya nyabyo ntibazamwirika nibakomeza kubona akomeza kwanga ibizana amahoro kandi bararahiye kurinda igihugu, ntibizarangira bamwiritse. Uribuka ko ejo Musibe ejo yafunze umukuru w'abajepe? Narabyumvise. Yafunze umukuru w'abajepe amushinja ubugambanyi, gashaka nawe ari mu bantu bari kumutera kudeta. Ubwoba bw'ubusa. Umukuru w'abajepe, umuntu uba kuri hafi yapanga uwo mugambi akamara iminsi ngaho atarawushyira mu bikorwa. Ni ubwoba bw'ubusa kuko yaba byarukuriye yakabaye yarabikoze. Uwo mukuru w'abajepe yafunze Chiko Chitambwe, afunga na Christian Chiweso Ngesa. Ati mwege mushaka kuntera kudeta n'abavumbuye. Ariko se yabanza agakura niyo mpamvu bashobora kuba bashaka kumutera kudeta, kari cyo kibazo. Aramutse yikuyeho undi yaba afite ubwoba bw'iki. Ikintu umuntu umuha amakuru bizarangira ari umwirangirije. Kose umuntu umuha amakuru uko burya umuntu arabanza akakwereka ko ari kumwe nawe, agatanga abantu nk'aba akabatanga bagafungwa, ariko kuko abafite amakuru kuko urumva urugero nk'abo bafunguwe. Ko Chitambwe yafunguwe na Christian Chiweso bafunguwe. Bafunze n'uwo mujepe wenda biraza guterwa n'amakuru ari gutanga. Twa tukiri kuri gahunda y'uburyo bagomba kwemera amasezerano. Ikintu rero cyatuma bemera amasezerano ni kimwe byibuze, kuko bigaragara cyo ububasha bwo ntabwo bafite bwo gutsinda umutwe nyeshyamba. Yego. Nuko hagomba kuzaho perezida wemera amahame icyo M23 irwanira n'icyo bari cyo. Iriya nama y'Idoha yemeje ko aba M23 ari abakongomani batari abanyarwanda cyangwa se atari RDF. Yego. Kuko ari RDF cyangwa se bemeza ko ari abanyarwanda, ntabwo wari mu mushyikirano n'ikindi gihugu byagaragara ko kigiye gutwara ubutaka cyane, isi yose yahaguruka. Nubwo byemewe, ngira ngo Sylvain Ikenge n'umuvugizi w'igisirikare cya leta ntago akivuga ngo M23 RDF. Asigaye avuga M23 gusa. AFC mu kwitana gatatu. So rero ikintu cyo gihari uko Kisekedi agomba gukurwa ku buyobozi no matter what. Iyo tuvuze ngo no matter what ni ukuvuga ngo uburyo ubwo ari bwo bwose ntitaye ngo nubuhe uko byagenda kose. Uyu mugabo afite ukuntu ari kujya afunga umutwe, ari mu gufunga umutwe bikaba bisa nkaho ari umuntu uri kumufasha gufunga uwo mutwe. Hari abari kumwagiserera kuko simpamye neza, simbona impamvu afata abasirikare akabamarira hano, agafata amafaranga ya leta akayamara, ndetse azi neza ibice. Erega buriya ni nkaho navuga ngo kimwe cya kabiri cy'igihugu baba bakijyanye, kubera ko ubutunzi bwose buri mu maboko ya M23. hariya bari nko gusaza imigeri. Hari ni kwa kudusaza imigeri tibasi ugira ngo mfe ntajunguje imigeri nanjye bambone nk'umugabo. Hanyuma rero impamvu ibyo mbivuze ngira ngo rwa rugamba rwo muri Katogote twavugagaho. Yego. Urugamba rwo muri rwa Kaziba na Runingu rwahafashwe ku rugamba rukomeye cyane, ariko kandi byatewe n'ingabo za leta ya Kinshasa. Byatewe n'ingabo za leta ya Kinshasa gute? Batatse M23. Bayigabaho igitero mu buryo butatu. Bayigabaho igitero Rurambo iranatakaza. Bayigabaho yatakajemo nubwo bivuga ko batapfuye bakometse. Bayigabaho igitero muri aho yari ribwo Kaziba. Bayigabaho igitero Kamanyura bazigabaho igitero. Rwa Kamanyura rero yarurwanye irukuramo mu minsi itambutse. Adisirasi waruri Katogota we hejuru ntago arahava, ariko ntago ari kurasa. Adisirasi n'umu generali w'umurundi uyoboye urugamba rwo muri Katogota hariya. Abasirikare be bararashwe cyane, abasirikare batarenze na 50. Yego.
ari benshi oya 50 ntabwo ari benshi. Yari afite batayo urumva, yari afite batayo yari afite batayo, ariko noneho yari yajyanye abasirikare batarenze 50. hoya asigaranye abatarenze 50. asigaranye abatarenze 50. ni bake cyane, ni kimwe cya gatatu cya batayo. Rero ntago wakongera gukora ikosa ryo kurasa, bo bazi ko bakiri kwiga urugamba rw'ukuntu bagomba kurasa M23 bayihereye inyuma. Yego, ndaza kubereka mu kanya iyo uvuye Gatogota hejuru, ese werekeza he? Turebe ko ariho we n'abasirikare bashobora guhungira cyangwa se nabo bakaza kwikuramo bakahava. Iyo gitero rero M23 yarabasubije kuko muri Gatogota bura ni hejuru cyane. M23 kuzamuka bayirasa mu mutwe. Ibiri hejuru mu misozi. Yego, nibyo yari hayigoye. Ariko byaje basa nkaho begeye imbere. Rero bakaba igitero, icyo gitero bayigabyeho rero. Nicyo cyisha ibintu byose, cyasubije ibintu rudubi. Nuko bagisererana barasana umugenda bararwana, yaba ari ku ruhande rw'ingabo za leta FARDC ndetse no ku ruhande rw'ingabo za leta no ku ruhande rw'inyeshyamba. Barasanye FDN bizibonye bazirembeje hamaze kugwamo benshi, bamwe bikuramo barirukanka bati birindiro. Yego, bataye ibirindiro. Bataye ibirindiro byari biri muri Kaziba. Barahunga barirukanka, hari hasigaye bakeya nk'abandi baba ku burinzi kujijisha nka maonesho. Ese buriya iyo wirukashe kuriya ntago bagira ibyago byo guhura na MP zabo cyangwa se military police, cyangwa se iyo bahunze kuriya barongera bakajya mu birindiro bakavuga ati biratunaniye none twari duhunze gutya na gutya, niba ibihano byo gutoroka urugamba cyangwa se ngo bafatwe nk'abagambanyi. Ibyo bibazo mba nibaza muri rusange. Ngira ngo hari itegeko rivuga ko umusirikare wese uhunze urugamba hari mu Burundi nawe afungwa. Ngira ngo arafungwa. Ibyo byarabaye, hari abasirikare bafatiwe za Masisi cyangwa bafunze za Masisi bamanuka n'amaguru banyura no mu Rwanda bajya kuri magana ngahe, bagezeho bamwe muri bo barafungwa, abandi ngo bajya muri za Red Tabara y'igihuha, mba numva ari igihuha. Abantu barafunzwe, abandi barafunga. Yego, urumva rero n'abandi bari ku rugamba cyakoze amakuru tutaramenya. Bamwe bashobora kubona bashobora gusubira inyuma bagafungwa cyangwa bakicwa cyangwa se bagafatwa nk'abagambanyi. Yego, bagahitamo kujoininga force kuyoboka. Ntago wenda M23 irabitangaza, ariko simpamya ko atarimo baba bayobotse. Yes, birumvikana kandi sinabwo bwa mbere byabibayeho. Bikunze kubaho buriya bari abasirikare baba kwitere cyane cyane b'abarundi. Inziri bayuka amakuru twigeze ko bavuga abari baguye muri ambushi, ariko bakabona ko ngo babonaga baramutse babonye ubutabazi bw'igitero cya Kataka M23 bari yabazengurutse. Igihe yabihugiye muri ko kurwana n'icyo gitero ngo babona ko bari gotora muri ambushi. Ubwo bahamagaraga komanda wabo yarababwiye ati ni mu Rwanda nk'abasirikare nyine. Urumva byagenze gutyo bamaze n'iminsi ine nta kintu cyo kurya, ahantu bari hatari amazi. Abo bose n'ubundi byaje kurangira bamanitse amaboko biyomeka kuri M23. Ni ukuvuga ngo n'ikindi kintu cyabaho ku basirikare b'u Burundi, igihe babona ko gusubira inyuma ari gereza, ari gusubira muri gereza, bakabona ko n'ubundi byose ari cyo kimwe, bakabona ko bagiye muri biyunze na M23 yababika, ahari ikazabifashisha hakazaho ibiganiro bagasubira iwabo. Urumva nta andi amahitamo meza bagira nuko bakiyunga na M23 cyane. Yego, so rero urwo rugamba rwabaye gutyo, bati ibirindiro bibiri byose, ibirindiro bya Kaziba n'ibirindiro bya Runingo bayabangira ingata baritaye barakinagira. Burya abantu bakunda kuvuga ngo uvuga batarabona. Bikomanga mu gatuza tuzabamesa. Wambwiye umurundi umusirikare uri hariyo arambwira ngo twebwe iyi Uvira turayifite, ni iwacu ni mu rugo, ati ntabwo yumve turizahadukura. Yego, ati tuzabamesa tuzabagira gute, bya magambo yabo nyine. So rero mu byukuri ngira ngo nawe ashobora kuba ari mu bandi bari gukinagira. Niyo system ya nyuma riga bihari. Niyo kata ya nyuma. Nicyo gisubizo cyonyine kiba gisigaye buriya. Ubwo nyine n'ugukinagira yiruka ajya muri gereza n'umwe, kuko MP zabo nabo mbanumva ngo niziborohera. Ubwo zicakiye nyine birumvikana no guhita bafunga. MP nayo ahicungira nkaraza aho Uvira rwagati aho urugamba rutaragera.
aho garuka kugira ngo ubundi barafata abandi sha simbonera kure bafatamo bamwe abandi bakaba bacika ariko umusirikare mu rugamba imbonera kure ziri mu rugamba imbonera kure ziri mu rugamba aho bigoye none se urashaka kumbwira ko muri urugamba hatarimo abasivile benshi aribo bambonera kure ubu ndi kuvugana n'umubyeyi wo mu Burundi ambwira ati ngewe umuhungu wanjye singiye kurota atashye no ariko nejo twaravuganye nabwo ati nubu bari hanze bivuze ngo bari gutoroza bajya nko batoye wese basa n'uwohereza ku gahato bavuga ati genda genda ujye kwitangira igihugu genda ujye kwitangira igihugu bikaba bakaba kwitangira igihugu bababwira babwira ati dore u Rwanda rugiye kudutera runyuze Buvira muri kubona ko ari u Rwanda mugende mujye kwitangira igihugu cyanyu tuzagifata nyamara umugabo we aho yiryamiye mu biro bye we n'umugore we ndavuga Neva n'umugore we Gitega so rero ari kwirira ifaranga we n'umugore we bari gupanga ifaranga ryo kwa Giseke nanjye hari umugabo tumaze iminsi twaraganiriye yambwira ngo ni Umurundi ambwira ko ngo impamvu ari muri Zambia ni ikibazo mu mpungenge kujyanye n'umutekano we nyene bitewe n'uko asa ariko ambwira ko nubwo aherukayo mu gihe mu ntangiriro z'uyu mwaka ndetse ngo uyu munsi aba mu magurupe WhatsApp y'abantu bo mu gace kabo nyene k'i Burundi kandi nukuvuga ngo habarimo imbonera kure y'abasirikare ba leta ba FDNB n'abasivile bakora imirimo igiye itandukanye ngiyo baganira bumva bafite agahinda kenshi yambwiye nyine mu nshamake urumva ntiyambwira ibyo muri gurupe byose arambwira ati bafite agahinda kenshi kandi bababajwe n'iriya ntambara ngo muri rusange amakuru afite nuko atishimiye benshi mu Barundi baba abasivile n'aba FDNB ntibakunze ntibashyigikiye igitekerezo cya Neva cyo kujya kurwanya M23 dore ko ngo kuva na kera yahoze ibisobanura M23 babwira ati mwebwe nk'Abarundi muraturwanyiriza iki ko turi mu gihugu cyacu turwana kugira ngo tubeho muratushaka iki ibyo rero nibyo batekereza bakavuga ati rwose nubwo ari abayobozi bacu abayobozi b'umugambwe niko njya numva bavuga sinzi uburyo babivugamo ati nta kundi byagenda nyine abo boherejwe bakagenda batetse ibirenge batabishaka ubonye arokotse cyangwa se akuye kuri liste yo kugenda abashima Imana muri rusange niyo umuntu ufite ibyishimo muri kiriya gihugu cy'u Burundi yego so nuko bimeze nibyo biri kubera aho ngaho rero bakaba bakomeje gukinagira nibwo mpora turi gukora amakuru twitonze ewana ni ibintu biri kubera hariya dukunda gukoresha ijambo ngo nakasa mutwe ariko ngira ngo sinzi bamwe bashobora kuba bababwiye buriya Uvira nta rugamba rwigeze ruhabera yego Bukavu nta rugamba rwigeze ruhabera yibuze ngo barebe uburyo abantu bapfa urugamba buriya rwabereye muri Nord Kivu bya nyabyo niho rwamaze igihe za Rucuruza Kicanga bamwe bahabwaga amafoto rero bahabwa n'amavideo bo bakagira ngo ni editing bakagira ngo babyeditinze ngo muri Photoshop cyangwa bakagira ngo ni filime ati ntabwo ibi byabayeho ntibyabaho mara mu by'ukuri byarabaye kuko reka n'abacancuro baza kubibereka buriya ngo ikintu cya mbere bakoze ngo no guhisha abacancuro urugamba rwabereye muri Nord Kivu ibyo bintu bakunda kubikora kandi bikabakorawe ubusanga bababwira ngo ni umutwe w'inyeshyamba nubwo ufashwa bakavuga ati nkuko bakunda kubivuga ati nubwo ufashwa n'u Rwanda atariko ni inyeshyamba zidafite gahunda nta buyobozi nta bikoresho nubwo muzaze gusa ni iminsi ibiri cyangwa n'amasaha ngahe bakaza bagahita bahura n'ikibati cy'umuriro bagatangira kwicuza cyangwa se ubwo baba bageze nyine ahandi umwana arirangira niyo ubwo nyine biba byabarangiranye indege yabazanye bamaze gusubirayo kiba gisigaye n'ibiganiro byabafasha kuba basubira iwabo yego ariko bwana Nelson ari ikindi kintu tukiri kuri bara abantu baza ku rugamba bababeshye yuko n'abasadeka ko bababeshye uyu munsi nibwo naganiriye n'umuntu wari uri ku mupaka wa Tanzania Rusumo arimo ambwira ati burya rero nuko utabimenye ati wari kuzuka bageze hano Rusumo ngo bari bananiwe cyane
ngo bava mu mamodoka bajya no kugura amabiswi mu mabutike. Uyu munsi nka saa 5 nibwo nari nganira n'umuntu wari uriyo igihe bari gutambuka, ambwira nyine uko bimeze gutya, aravuga ati buriya iyo uza kuba uhari wari kwirebera ukuntu baje bananiwe muri rusange. Nuko ngo baba barababeshe bakababesha ko M23 ari abasore badashoboye, ari abana bakiri batoya batazi iby'urugamba, niko baba barababwiye. Hari bakibwira ko ari ukuza bahita birukana nk'uwirukana abana batoya, ariko nyine ubundi birangira basanze ari abasore bagifitiye amaraso ashyushye kandi bazi icyo barwanira. Niyo mpamvu bahita babona rero isomo ry'urugamba muri rusange. N'aba bacancu b'Abanyakolombia ntibazatinda kubibona, nubwo turi gukora ikiganiro mu buryo butuje, no kugira ngo buri muntu wese udukurikiye yumve neza akantu ku kandi. Nta kibazo rwose kabisa. Ngaye nguko rero rero hari urugamba bivuga ko rwabereye muri Rurambo. Ubwo tutaruka gahumva gatogota Runingi bivuga ko yafashwe ndetse na Kaziba yamaze kutombe, bamwe bakirukira muri za Kiriba. Bivuze ngo abenshi birunze muri za Kiriba. Yego. Eshi birunze muri za Kiriba. Uraneho bari kwikutanyiriza bashinjanye ubugambanyi. Bari kuvuga ati noneho turakubita duhereye ahanga. Urumva bakoresheje systeme y'igihiriri kugenda biranga. Urabona byanze ntago byabahiri. Yego. Bari kwisuganyiriza muri Kiriba. Buriya bari kuvuga batangiye gushaka inzira bari buze kunyuramo. Yego. Ariko ari abari kwikusanyiriza rero, amakuru ngeraho nuko buriya nubwo bari kwikusanyiriza hariya batungana utuntu tw'udutoki, ugasanga bamwe muri bo baranahanwe. Nuko nari bivuze bashinjanye utuntu tw'ubugambanyi nk'uko ngutu. Hari ababikusanyiriza, uriya niyo bongeye gutera bahaza bamwe b'intoranwa bagaragayeho abiswe nk'aho ari inyangamugayo. Nibo bahita bahagurutsa ati noneho twagiye nabo bikagenda uko. Nuko bigenda ubu muri Kiriba birumvikana ko ariho bari kwikusanyiriza, banongera basoma mapu, banigana none uburyo bundi bw'urugamba. Ariko se bari abagabo bazageza he ko babona ko ibintu biba byagiye byabakomeranye, ariko nyine nta kundi byagenda. Akenshi buriya nubwo waba utabikunze, ariko nyine bakagenda ku itegeko ngo ribikwiye. Amakuru ambwira ko urugamba rwo mu Rurambo nirwo rwabakozeho, kuko mu Rurambo barashe ingabo za M23 batwirwaneho hakomerekamo nyinshi. Hakomeretsemo nyinshi rero abagabo bahita barakara byadanje. Hari n'ukuntu M23 buriya ishyiramo imiyaga nk'aba buriya ntabwo kumva kurasa ngo nyine yice tu, kuko ibizi neza ko samutime bikurwa n'abasivili. Igashyiramo imiyaga. None rero ewana yahagurutse kabisa, ihaguruka nta muhe. Niyo mpamvu yakoze byose bituma ifata uduce tubiri cyarimwe, kandi ibyo ngibyo no muri Nord Kivu byarabaga. Ariko uvuze mu Rurambo nibuka inkuru yo mu minsi mike ishize ivuga mu majoro wo kurane rwa Kwarife yapfuye. None bamaze iminsi bagerageza bavuga ngo bagiye kumuhorera, ahubwo bagatakaza abaruta bari batakaje. Iyo mibare ni bwoko ki? Bakavuga bamaze iminsi bavuga ngo bagiye kumuhorera ngo mu Rurambo batere, bagahita batakaza abaruta bo bari batakaje mu bitero bya mbere. Ibyo bintu by'urabyumva ikibazo cyabo kiri he gituma uko guhora. Impamvu bakora investment niyo kuba umuntu yagukubita urushyi rumwe wagira ngo uramwishyira urundi akahita agukubita 10. Urumva bakora reinforcement. Yego. Urumva bamakora reinforcement bagashyiramo abantu batamenyereye kurwanira aho hantu. Noneho bagasanga abana bagabo bamaze gufata agace kari strategique, bagerayo kuko baba bashyizemo n'abasivile nyine zimbonera kure cyangwa se abazarendo. Yego. Bakabashyira imbere. Babashyira imbere bagatakaza ari benshi, kuko bababwiye ko byoroshye, mbese babahaye strategy ku buryo bari bukutemo umwanzi ku buryo bworoshye. Yego. Bagera bagasanga yabiteguye. Ariko kubatira muri ambushe ugasanga aguye benshi kurusha bari bahagoye, kuko bari bababwiye ko noneho systeme bagiye kurwanamo yoroshye kuba bakirukana adoyi cyane rwose. Rero ugasanga nyine barakoresha ikintu numvise nacyo mu bintu bibavanga, bari abantu nabo
andi makuru ange ntambwira ko ngo bajya babadoroga bakabaha ibintu by'ibitabi nyine bibatera murayi buriya nahoraga nibaza impamvu umuntu akubitwa ishuri 10 agakomeza yataka kandi byabaye ku bavandimwe be cyangwa se bagenzi be babanye mu ntambara bamaze kuhasiga ubuzima. Ni ukwanga bari abantu ikindi kibazo bagira bo kurane rwa coalition nicyo ndi kuvuga bari abadoroga akaba abantu b'ibiyobyabwenge bakimvamo morale idahari. Nk'ubu buriya ntibyagutangaza hari nk'itsinda ryumva ko rizasubiza 23 inyuma rikaba rifite iyo myumvire bitewe n'ibintu bamaze kunywa muri uyu mugoroba. Amaraso ashyushye harimo abakiri batoya bakavuga ati ukuntu turi kwiyumva tukunda ngufu dufite imbaraga tuzayibasubiza inyuma. Harangira n'ubundi batera n'ubundi bibabayeho kugira ngo byongere bibavemo kugahinda kabashirimo bakabaha ibindi biyobyabwenge. Ni ibintu bikunze kubaho cyane cyane ku ruhande rwa coalition. Ni ibintu bikunze kubaho kandi bibwira ko bitanga umusaruro ariko nanone nabyo n'ubundi byose ni kimwe ahubwo byo nibyo birushaho kuko n'ubundi urumva bataka nk'uburyo bw'ubwiyahuzi kubera ko baba bamaze ubwonko bwamaze kwivanga. Iko kunini ujya kumva ngo bisanze muri ambushu gacya mu gitondo ngo ambushi nanone karabutaka umuntu aramutse afite ubuzima buzima ngira ngo byanze bikunze niba mwohereza atabishaka kigera yahita yidiploye yatamanika amaboko akidiploye ariko impamvu bagerageza kurwana bakaraswa abamanitse amaboko bakiye bagafatwa nuko nako kantu baba banyweye n'ubundi muri rusange. Ngira ngo ku munsi w'Kane bwo nabonye video y'umusirikare wa FARDC abantu benshi bayirebye tubana ku rubuga rwa Ruhuka Impaya News. Abantu benshi bayirebye numvaga bari kuvuga bati uyu mugabo ibintu bye rwose biratanga kuko n'umugabo w'umusirikare wa FARDC wari wicaye hasi yasinze n'imbunda n'iki arimo avuga ati aduye ari hehe niba yaramushakiraga hehe. Ubwo numva abantu benshi bayibajijeho cyane ni ikigaragaza ko bari abantu mu bibazo bindi bagira bahura nabyo n'ubusinzi n'ibyo biyobyabwenge nabyo bigira urwo ruhare nubwo babibaha babwira ko biri butanga umusaruro biri bubagiserere ariko n'ubundi birangira biteye ahubwo deceleration. Babiteze ko bitera acceleration mu gihe babihaye finally bikarangira biteye deceleration. Ayo tugiye kujya tureba ku rugamba rero muri update niturangiza dukora analyse turebe noneho ku ruhande gusa urumva ko obusiyo yo ku ruhande rwa Kinshasa yo gukura M23 muri Uvira bakabageza Bukavu byibuze ya minsi 10 byibuze ikagera byibuze M23 bayikuye muri ibi bice obusiyo yo ndabona byanze ntibishoboka n'ibyabakundira ko nicyo bashaka none sugira ngo iyo bagira amahirwe cyangwa kuri bo n'amahirwe iyo baza kugira uburyo bibakundira kugira ngo n'ubundi ntibari gukomeza bavansa begera imbere bikaza kurangira n'ibintu by'ibiganiro bavuze ati reka tuzakikemurira muvane ibyo muri gusaba. Ariko yo kunya gatatu nayo igomba kurinda bira bice byayo kugira ngo inarinde ibyo yasabye ko byubahiriza. Akomeje kugenda mbona hari ingingo ziri kugenda zivuguruzanya ingingo ya 3 n'iya 4 ziravuguruzanya ariko amakuru yambwira ko ingingo ya 4 ari yatumye abo kurane rwa coalition bemera gusinya ari amasezerano asatira ibijyanye n'amahoro. Ubwo bishatse kuvuga ingingo ya 4 niyo yatumye bemera kuko iya ngingo ya 4 ivuga ko ni ingingo na Evode niba rero na presidente Evode nawe numvita bisobanura mu buryo burambuye aravuga ati iyi ngingo ya 4 niyo yatumye FARDC abo kurane rwa coalition bemera gusinya amasezerano. Ni ingingo ivuga ko leta yemerewe kugenzura ibice byose by'igihugu. Ingingo yanagiye himaka cyane ndetse inavuguruzanya n'iya 3 ya gatatu ari ivuga ngo impande zombi buri wese agomba kuguma hasi ntihagire uwataka. Yego takumva rumba abantu ari mutuntu ko gukocorana hajemo n'ibintu by'impaka ku mpande zombi abo ku ruhande rwa Kinshasa bari kwagisorera ingingo ya 4 bavuga igihugu kigomba kuba kigenzura ibice byose by'igihugu hatabuzemo na kimwe niko bigomba kubahirizwa. Ayo kunya gatatu ati mwabyumvise nabi ni muze musome ingingo ya 3 iravuga iki ko buri wese agomba kubagumya hasi. Ahangaho niho abayemo akantu ko gukocorana ubwo amagambo ari kugenda ateraterwa ku matita y'abari abayobozi bo mu nzego zo hejuru
abo ku ruhande rwa M23 no ku ruhande rwa koalisiyo muri rusange bari kugenda basubizanya gutyo babwirana gutyo ababakurikiye bo nabo bari kubibona akantu ku kandi icyo kintu kiri kugenda nacyo kibaho. Sinzi niba ari kintu nawe bibaza kuri izo ngingo zagonganye zisa n'iziri gupezanya, ariko abakora bambwira ko ingingo ya 4 niyo yatumye buriya ngitazamo ntabwo bari kwemera gusinya kubera ko babona ko izi ingingo zose zisa naho ari ibyasabwe na M23 ucyuri mu nzu. Uzo kuntu anamasezerano azateshwa agaciro nuko iyo ngingo ya 4 ntabwo mbere turizemera ko leta yakishesa iyobora ibyo bice barimo. Yego noneho kishesa none niyo ngingo izayirengera tiko twumvikana ko tugomba kuyobora ibice byose by'igihugu cyacu. Yego umutwegesha mukaburi ko byanga ni gute mutubwira ngo twebwe duhagarike intambara? Ariko ngo M23 tuvuga ati ni igihugu cyanyu ariko natwe cyacu. Niba ari uko mubishaka, niba igihugu kigomba kuba kiyobowe na leta sibyo, mutwemerere natwe aho turi. Rega izindi ngingo nazo zigenda zibisobanura. Ni igihugu cyanyu ariko cyacu. Niba ari uko mubishaka rero mureke n'ubundi tugume tuba abana b'igihugu natwe turi abasirikare y'igihugu aho turi. Ingingo ya 3 ivuga ko buri wese agomba kuguma hari, ni mureke tuguma aho turi tuba abana b'igihugu aho turi. Wana nukuvuga ngo ni ubwo buryo nabisobanuramo. Ibyo ngira ngo byaba binakemutse nta n'impamvu yo gufata umusirikare turi cyesha sanga azagenzura ngazarinda abana ababyeyi bano mu burasirazuba bwa Kongo. Abo umwana wabo bareze abo mu burasirazuba bwa Kongo niwe uzavuga ati ingingo ya 3 ivuga ko buri wese agomba kutagura ibirindiro. Ni yubagizwe tuguma aho turi na ya ngingo yanyu ivuga ngo ibice byose bigomba kuba bigenzurwa na leta. Ubundi se n'iki kindi bahindura uretse kwitwa nabo ko biyunze na leta. Defense za leta zikaguma mu bice byo hakurya, defense za M23 zikaguma mu burasirazuba kandi bagahita banagenzura Kivu y'Epfo na Kivu y'Amajyaruguru mu myaka 8. Nicyo cyahita gikurikizaho ya ngingo n'ubundi urumva ko aho ngaho nta variyo nini bifite. Abantu ntibabyumve nabi, ntibumve ko leta ya Kinshasa izazana ingabo n'abayobozi ba gisivile bakazigoma ngo niko ingingo ya 4 ivuga. M23 ntiyabyemera. Biramutse bigiye kugenda gutya amasezerano nabwo yabagiye guta agaciro nko kwa rutangiye kubivuga cyane. Ko kugira ngo bafate abantu baturuka Kinshasa babazana hano mu burasirazuba uzi ko burya nese ukumva bakoresha M23 muri ibi bice ikaba ari igenzura bino bice. None se ujya wumva wa muyobozi wungirije wa Kivu y'Amajyaruguru yitwa Kindukunitse uramuzi ariko utari baterato n'umuyobozi mukuru. Ubwo uri kuvuga ntuza Manzi Ngarambe ni Oscar harya Manzi wanda wavuye muri Canada tabana baba Metis. Ujya wumva avuga ngo iyo enda habaye yego nganguko nuko rero nyine nuko gusa tuzategereza turebe, ariko biragoye ko wambwira ngo leta Kinshasa erega niwo mutego urimo nawo ni nayo ngingo izabarengera nabo bazavuga ati irangingira kandi ko mwatuye ko twe tugomba no kuyobora igihugu cyacu uko byagenda kose tukayobora ibice byose yamve tukaba yarabyanze. Ni gute kwe mutubwira ngo duhagarike nyine ibyo ngibyo kugeza kose nuko rumva leta nijya kuvuga ngo igihe kirageze ngo tugenzura ibice byose nkuko imyanzuro y'amahame ibivuga. M23 tuvuga ngo nimurebe umwanzuro wa 3 cyangwa se ingingo ya 3 ivuga ngo buri wese naguma hari nimugumaho muri leta. Niba igihugu kiba mushaka kugenzura igihugu cyose nkuko ndimo mbivuga nacyo nimureke turebe abamemba. Urumva hari ikintu M23 yagiye isaba mu gihe cyashize no mu gihe cya CNDP urumva basaza kuyobora kugenzura 45% by'igisirikare cya FARDC. Bashobora kuvuga ati twebwe ni mu gihe tugenzura 45% by'igisirikare cya FARDC, ariko aha ni kujyanye na influence naho kubijyanye na economique. Urumva ya myaka 8 ubutunzi bw'agace kabo bazaba barimo bagenda bagira ute babwubaka.
mu buryo bwa gisirikare reka dutegereze turebe wenda ntabwo twari turi nganga muri ubu busesenguzi ko turenze aha twaba twemeje ko bisa nkaho M23 nyine yemerewe ibyo bice ko nyine igiye kuyobora kandi leta yakishasa tubona ko hakirimo indi mbogamizi ishobora nayo kwerekana tube tugarukiye aho noneho uko bwije nuko bukeye ku rugamba ruzajya rigenda nibwo tuzagira twerekana ingingo ku yindi yuko yaho biri kugenda byerekeza. Abadukurikiye nabo baba babyumva kandi ndabizi ko baba babikurikiranira hafi nabo muri comment batubwira uko babibona muri rusange. So ngaho koreka tunasoreza ahangaha n'amakuru yacu hanyuma tuze gusubira amasaha yacu mu gitondo Baraka. Naha mu gitondo muri rusange. Tugushimire ndi guteganya kujya mu rugamba indani ni nafashe uwo mwanzuro ejo ndabimenyesha abakunzi bacu. Bwo kujya kuri tere. Okay aho nta kibazo kabisa. So rero ndagushimiye n'abakunzi bacu reka mbashimire ugamakuru yacu nakagaruka rero bye. Murakoze cyane.